Usanga bibaye umugani mu Rwanda. Hari umunsi mu gihugu imvura irasakara, bavuga ko insengero zigomba guhagarara. Bamwe bararira abandi baribaza mbese ko twasengeraga ubu se tugiye he? Umuyobozi abuze akibazuzuza ibisabwa, naho gusengera ni ngombwa ariko tugira umurongo. Ariko hari abagiye ntibagira aho bahungira, amasengesho yahagaritswe imitima igahungabana. Insengero zafunze abakirisi tubarira, umwuka ntuzime ariko imiryango irakinze. Insengero zafunze Imana ntigenda, ariko si ubusabane bwo buzagaruka ryari. Nari nsanzwe mfite aho nambaza Uwiteka, urusengero rwo mu muryango wa Bizerwa. Ubu nsengera mu rugo rimwe ntabwo wabizerwa. Urusengera mu rugo rimwe na rimwe jya mu kibaya, ariko se twakomeza dutya tukabura aho duhungira. Bamwe bati ni byiza reka ibyaduka byinjire, abandi bati twababaye twari twizera ko dukomeze. Gusa mwibuke ko Imana itagomba umurwayi uyisenga mukuriza kugirira ubuntu. Insengero zizafungurwa icyizere ntikazime, mbese ko twizera agakiza tubane mu rukundo. Insengero zizafungurwa igihe cy'Imana kigeze, nimucyo twirinde twubake neza. Insengero zizafungurwa icyizere ntikazime, mbese ko twizera agakiza tubane mu rukundo. Insengero zizafungurwa igihe cy'Imana kigeze, nimucyo twirinde twubake neza. Wenda bibaye umugani mu Rwanda. Hari umunsi mu gihugu imvura irasakara, bavuga ko insengero zigomba guhagarara. Bamwe bararira abandi baribaza mbese ko twasengeraga ubu se tugiye he? Umuyobozi yabuze akibazuzuza ibisabwa, nta gusengera ngombwa ariko tugira umurongo. Ariko hari abagiye ntibagira aho bahungira, amasengesho yahagaritswe imitima igahungabana. Insengero zafunze abakirisi tubarira, mu mwuka ntuzime ariko imiryango irakinze. Insengero zafunze Imana ntigenda, ariko si ubusabane bwo buzagaruka ryari. Nari nsanzwe mfite aho nambaza Uwiteka, mu rusengero ruto umuryango wa Bizerwa. Ubu nsengera mu rugo rimwe na rimwe njya mu kibaya, ariko se twakomeza dutya tukabura aho duhungira. Bamwe bati ni byiza reka ibyaduka byinjire, abandi bati twababaye twari twizera ko dukomeze. Gusa mwibuke ko Imana itagomba umurwayi uyisenga mukuriza kugirira ubuntu. Insengero zizafungurwa icyizere ntikazime, mbese ko twizera agakiza tubane mu rukundo. Insengero zizafungurwa igihe cy'Imana kigeze, nimucyo twirinde twubake neza. Umuyobozi abuze ati bazuzuza ibisabwa, naho gusengera ni ngombwa ariko tugira umurongo. Ariko hari abagiye ntibagira aho babahugirira, amasengesho yahagaritswe imitima igahungabana. Insengero zafunze abakirisi tubarira, mu mwuka ntuzime ariko imiryango irakinze. Insengero zafunze Imana ntigenda, ariko si ubusabane bwo buzagaruka ryari.
nari nsanzwe mfite aho nambaza Uwiteka mu rusengero ruto mu muryango w'abizerwa. Ubu nsengera mu rugo, rimwe na rimwe njya mu kibaya, ariko se twakomeza tuca tukabura aho duhungira. Bamwe bati nikiza reka ibyaduka byinjiye, abandi bati twababaye twari twizera ko dukomeze, ko dukomeze. Gusa mwibuke ko Imana itagomba umurwa, iyo uyisenga mu kuri iza kugirira ubuntu. Insengero zizafungurwa, icyizere ntikazime, ese ko twizera agakiza tubane mu rukundo. Insengero zizafungurwa, igihe cy'Imana kigeze, nimucyo twirinde twubake neza.